mperutse hano kera nabwo nahazanye turi kumwe n'abandi bantu tuje gusura Pasteur Ndamayizi dutarama nko mu gatatu umugoroba umwe gutya twama dusubirayo donc na ahantu ntarinzi ariko turavugana mubwira ko mpaye nza n'inshuti yanje hambwiye ati nta kibazo uzarara mu rugo hanyuma tujana namangira none n'ibintu nyine by'abagore n'urwenya ngo ngeri wiwe arateka turarya turarara mu gitondo azuka ashaka itike yiwe pana yanje kuntari kuri fure yanje nitike yiwe n'umutware we baravugana nawe ntabwo umutware wa hari aravuga ngo aramperekeza tahatanga haleluya aho tarigisha ariko ico kintu yakoze conanira abantu benshi Imana igumugisha mama kandi nayo ukuwabivye tegereze rero kuzasarura turagukunda n'umuryango wawe Imana igumugisha turashimira Daudi twabanye hano ese se wa Daudi arimo hano se Daudi wazanye papa wawe tukamureba mama wiwe nawe ntawe yego Daudi n'umwana wacu n'umwana mwiza uzi gucuranga neza ugira ibyishimo Daudi hari umuntu bari bakorogana ba azaseka ndagira ngo gusa Imana igumugisha turagukunda azaguma gaseka umuhungu wanje ntazi ko sazacuranga azi ko Daudi ari uzucuranga ndagira ngo kubera ukuntu akunda Daudi turagukunda natwe Imana igumugisha aya mashimwe yose yari ngombwa ko tuyashima uyu mwanya tukabona kuririmba bavuze ko nzagaruka hano ariko ndi turakonfirima neza hari ibintu tutarumvikanaho n'uriya mugabo ariko ntimugire ngo nibindi no kugira ngo duhuze amatariki y'ubutumire bwabo kuko amatariki yari yambwiye yahuriranye ko nzaba ndi Kigali muri Calvary ayandi akurikira yayo nzaba ndi Bujumbura turashaka rero kwicara hamwe turebe ashoboka kugira ngo tuzaze nitutayahurizaho mutagira ngo bavuze ibintu byo kubesha no kubera ko ntiturumvikana neza amatariki ariko ndibaza wenda turaza kuyumvikanaho twicaye twumvikanye gahunda uko zimeze so hagati y'ibyo byose turashima Imana ikomeje kubarinda mwese murasa neza hano hari abavandimwe hari abavukanye hari imiryango nabonye abantu benshi tuziranye Imana ibaho umugisha munyikirize turashimira kaka umwana nyine w'umwana azateta umwana warezwe neza nyine azakunda kurangwa nyine n'ubutezi ko narezwe neza nagombaga guteta ngifite ababyeyi nagaza nteta nkanarira ngo cyane niko bazabambwira nkiri muto ariko ko kurira kwavuye mu ijwi ryiza abantu bafite abana bazabarira mubareke barire wenda bazavamo abaririmbyi ntawamenya kaka rero kuba kiriho turamushimiye cyane ejo nibwo namumenye yaranyibwiye mbona kumenya abantu tubaniriye abiwabo twanabanye kera twe tukiri bato Imana igumugisha n'abandi bose hano hari abashumba bahagurutse bakaza kubana natwe Imana ibagire neza ubundi ni mwebwe mugomba gufata iya mbere kugira ngo tubakurikire muri urugero rwiza kuri twe iyo tubabona muri mu materaniro twicaye bakaduha ijambo umuntu utazawubaha abashumba nawe afite ikindi kibazo nyine ariko turabakunda turabubaha muri ababyeyi Imana ibagire neza waliamini neno lake Mungu watapata nguvu kwa washindi kwani Bwana Yesu alituahidi atazibidisha neno kwa ishara waliamini neno lake Mungu watapata nguvu kuwa washindaji kwani Bwana Yesu alituahidi atazibidisha neno kwa ishara waliamini neno lake Mungu watapata nguvu kuwa
kushinda, kwani Bwana Yesu alituahidi atazibidisha neno kwa shinda we nguvu ya kushinda, ushinde kila saa. Mungu anatupa nguvu ya kushinda, atumuti Yesu nasi tutashinda. Shinda we nguvu ya kushinda, shinda kila saa. Mungu anatupa nguvu ya kushinda, tumuti Yesu nasi tutashinda. Kativita tuwe ai Mungu ndiye nguvu yetu ya ajabu. Amini we, amini neno maisha ai zitafuatana na haleluya. Turirimbane n'abasaza muza muvuga ngo babasize mureke nje mbatore nimba baza babasiga siko kwiza tiyagireyo ibintu bibacika hano. Ivy'abasaza birahari, ivy'abantu bato birahari, kandi byose ni byiza bifatikanyiza hamwe kutuzanira ibyiza. Kati vitakali Mungu ndiye nguvu yetu ya tuamini neno lake na ishara hizo zitafuatana na waaminio. Shinda we, shinda nguvu ya shinda we, ushinda kila saa. Mungu anatupa nguvu ya tumuti Yesu nasi tumuta. Haleluya. Churanga ritime y'igisirimba. Ese ni habizera bazajya kuba ni muri Yerusalemu, umugwa w'Imana warimbishijwe iyo bazatura. Ese ni habizera bazajya kuba ni muri Yerusalemu, umugwa w'Imana abizera bazaja kuba ni muri Yerusalemu, umugwa w'Imana warimbishijwe niyo bazatura. Bazaba we bazagubwa neza, ntibazatinya ikibi cyose.
inzira yawe bazaba we abo bazagubwa neza kibi cyose twimanizana sana gura we amari tuzaririmba indirimbo zo kunesha maze twishime ijuru tira ndetse na satani tubanye na Yesu n'intwari zatsinze we akiza tuzabana we zabana yakaramaza haleluya tuzamura ibiganza duha Imana icyubahiro sema haleluya asigaye imwe komereza aho dutanga umwanya haitoshi na kuwajibu kila mwanadamu wa yeyote elimu nyingi haitoshi bila Yesu kuimba sana vitatoshi bila Yesu kuruka sana vitoshi bila Yesu makanisa kubwa yatoshi wacha Yesu akutawale maishani mwako akuongoze atakutosha kwa mahitaji yako ni jina pekee duniani na mbinguni naloweza kututosha katika tumebari haleluya ongera ugaruke kandi minota nk'ibiri kuki ubikoze gusa niturangiza twama tukureka we cyane gwino basi mufatikanye gwino nawe muririmba n'indirimbo murabavuga ubutumwa mwese ya buretse gato dawo mweze ngo pasiteri mikoro ihaye ivuga neza ikibazo cy'abaporo ko murumva abaporo baza bashaka kwimetiriza ngo bayungu ngo ko barifata ngo turebe ukuntu ngo biza kugenda tako bigenda Imana iri hano kunezerwa ni kare timwamona ko mbanje kwicara mukama ngo ningaruke munezerwa hakiri kare ukikera umwijima wabaye nejo twatashe sema haleluya twagi haitoshi imekuajibu kila mwanadamu wa yeyote elimu nyingi haitoshi bila Yesu kuruka sana vitatosha makanisa kubwa hayatoshi bila Yesu na mume wako hayatoshi bila Yesu watoto wako hawatoshi kuimba sana havitoshi amina mikutano kubwa haitoshi wacha Yesu akutawale maishani mwako akuongoze atakutosha kama yake ni jina pekee duniani na mbinguni inalo kututosha katika yeye tumebarikiwa hata mwisho. Haleluya haleluya tila tuzamura amaboko heke muzamura amaboko bakecu haleluya mwe muri hano ko muranirwa kuzamura gute amaboko tuyahetse
Sema haleluya. Amen. Sikora abantu bazamagira igikabza mu ikanisa. Wow. Wakuzamura se ngo niko kunezerwa. Kureka se niko kunezerwa. Muzamure nyine mwese. Murebe ukuntu mumeze neza. Icyubahiro kitari icanje. Mugiheza Imana. Hallelujah. Yesu Kristo. Ai niwe wenyine wankuye mu mwijima. Uyu Yesu nshuti magara niwe wenyine wankuye mu mwijima. Ndazihamya imbabazi ze yangiriye jewe umwana w'umuntu. Mbese niki wataze ntacyo we n'urukundo rwe rwinshi. Curangira igisirimba cy'abashitsi.